nkuko nabikubwiye ubushize ni mikino isa na test tugenda dukora ariko itumenyereza mbese kuza mu rwego rwacu ariko tureba tugenda tureba aho tugejeje dukora aho tugejeje tukora mantuza dukina imikino ibiri hano umukino wa mbere twarawutsinzwe 2-1 mu buryo butasobanutse kuko urebye igitego twatsinzwe cya Kufra habaho markage mbi hanyuma ikindi tugitsindwa juste muri contre-attaque nyuma y'iminota itarenze ibiri tumaze gutsindwa icya mbere urumva ko habayeho kurangara ariko muri iyi match twagiye tugerageza guhindura uburyo twakinnye ejo tuhindura na système twakinnye ejo uno munsi tushoboye kubona mu insinzi urumva ko ndagenda mbona ikipe uko imeze uko igenda ikura buhoro buhoro turagenda dukura muri tactique turagenda dukura mu buryo buri muri contre physique biragenda neza igisigaye no gukomeza none tukakosora amakosa tugenda dukora mu buryo bwo kudefanda mu buryo bwo kwataka duciye ku mpande urareba ko ibitego dutsinda kenshi bituruka no ku mpande rero tugomba kongereza uburyo gutera amacentre narimo amadeshe rero kusubira centre usanga kenshi amacentre atagera cyane neza kubataka urumva tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo tubikoreho cyane ibyo bintu byose twavuga ko none ubu kuri coach Kasa n'abasore be bari mu mikino n'ibyo y'imyiteguro ariko insinzi twavuga ko itangiriye ha nicyo mba nifuza nk'umutoza nicyo n'abakinnyi bifuza nicyo n'abayobozi bifuza ni ugutanga ibyishimo ni ukugerageza gukora neza gukina neza kugira ngo nabo bakiri bato nk'abakinnyi bagende bakura mu mukino kugira ngo ejo tuzabone abakinnyi beza baturutse muri Gasogi cyane cyane bashobora gukina ikipe nasiyonali bashobora gukina ma ekipe akomeye hano mu Rwanda tugenda dukura ku buryo na Gasogi ubwayo igenda ikura urumva ni ekipe iri jeune n'abakinnyi bakiri jeune urumva byose ni uburyo bwo kugerageza gutegura ikipe ku buryo twagera muri championnat tukaba tumeze neza ku buryo twakwitwara neza mu minsi iri imbere.